wowe utekereza ko bikubayeho ugasanga nk'umujamo wawe yaniga yawe ya danje iri kugucembera cyane wakora iki nahita nakatira icyana cyanjye ariko iniga yawe twakomezanye iniga yo mwakomezanye aho ni fresh aho arimo amasomo ya niko bigomba kugenda noneho ufite nka girlfriend se hanyuma mu baby we w'inshuti ye w'umubest akaba sexy kumushaka ashaka kugutwara wakora iki ariko nanone ntago ari byiza kugira ngo abantu batere ishyari nyine none se dufite umutima mugari eh wabasangiza ariko rero ibintu numvise gahe wagira A na B Habayiki urumva amatariki yo kwishyura inzu ari ari kwegereza ese niyo mpamvu igama twegereye tuba mu rugo ibyo ntabwo ibyo bibazo ntabwo tujya tuba eh natwe ntabwo tuba mu minuni ntabwo twishyura ibihuru mwishyura iki twishyura mu rugo n'ubundi aho tuba kandi ndumva ntangiye kugira kuraje kuva rero Rose amute mute kuraje eh rase none se nuko uvuga ngo ibintu nari mvuze ntabwo nta landlord nyine eh nta landlord wowe ugira eh nta landlord uretse ko nta nubwo nubundi ruba urugo nta mugore ururimo nyeti tuba twe tuba tuba muri gihe ariko ndi gukunda uburyo uri komera muri iyi minsi ndi komera gute uri kwisanzura kuvuga umugore eh Brenda rega niho imyaka ibitu nubundi birangira birangira nubundi imyaka ikujyanya ugomba kujya umva se nkubaza ufite imyaka ingahe ufite imyaka inzuzi za 2026 mu kwa karindwi ngo wambeshya gutyo ngo bikunde yego kubera igihe ufite 28 ni 2026 nzabiza mu kwa karindwi ku itariki 10 kabisa kandi uri umusore wigeje kuri byinshi urumva ibi nk'ibihe byinshi z'ubona ndageze kujya uretse gukorana nawe gusa ikindi nagezeho ni wageze no ku kazi nyine gukorana nawe afite akazi keza uri umusore umeze neza muri Kigali ufite inzu ufite landlord iyo nta kintu bya ntago bya guturisha hasi nta mafaranga muri Kigali ase mu batwitirira na stories ni Kigali ko numva noneho byashyushye waza kakayunguruza ko kwizuba karacitse arashyushye uretse gushyuha ni Kigali byo byonyine stress irimo ibintu n'ubwo ese Brenda nkaho ugize stress ugire ze stress stress ngira eh nizo kubura ibiryo gusa umukobwa uri nanya umeze neza urikumva Mvuze iki uri kumva nta kibazo rwose agomba kugira ikigari ntaribagirwa hari umuntu umereye nabi ngo nzagusuhuze ngo twicaranye gutyo witwa nde umuntu witwa ngo Daniel w'umureyo araba ari kureba Daniel w'umureyo yarakubwiye ngo uzansuze sunkoze mu ntoki umpobeye umpaye nzabikubwire se nkubwiye nzabimbwire ndamusuhuje Daniel Daniel aturuka hehe atuye he harya niba ari Kanombe niba ngo Daniel ni umuntu wanjye ubwo namwumvise eh yumve yuko kabisa wansuhuje kandi Daniel nange rwose eh bana zakurira gacupa yereka nsuza wano mu ngororero mu ngororero zabaye iki mu ngororero muri weekend nari ndi mu ngororero nge nya mfata umwanya ngateme cyakora ngo nari ntembere ariko nari ngiye muri affaires za family none ubiye ngo kuzira ubere muri ngororero ahantu kure kure bita nk'iyi yanike niho umugore watuye umugore wanjye nge nyira umugore Brenda oya nari ngiye muri affaires za family hari umubofu wari wagize agafete tujyayo mpamvu uzi ko abantu baba batureba se uzi ko nageze mu ngororero ahantu like kuva kuri kaburimbo mu mujyi ni nk'isaha kugira ngo ugere aho hantu mu kandi umuhanda w'ibitaka ariko umuntu akubwira uti the choice ndayikunda mba nkubona gutya gutya nibwo mbona mita nahise mvuga ati ah ngororero ni abantu bacu ariko babu wowe kukumenya biroroshye kuko ni umustari se ngewe mfite jugumira umustari ngewe mfite thermometer umustari ngewe mfite moromita urukumba nta munyamakuru w'umustari ariko ugendana n'abastari nawe birembye ahubwo ibyo bintu dore nibyo bintu byoheje abajene Kigali bagendana n'abakire bikabashuka ko bakize ugasanga umujene ko bagendana n'abantu bagura amacupa bagura Hennessy nawe akibeshya ko yakiza kumva yuko rwegariho ugasanga ura kuri pressure kandi kugendana n'umukire ntibizakubeshya ko wakize kugendana n'umustari ntibizakubeshye ko wabaye umustari rekare ariko numvise ngo abakire nta nubwo bagira ibyaha bahora ngo bari mu kuri abakire eh ntawe nta mukire
mukirezi wa muvuga nabe umuntu umwe navuze umukire nabe bahise bansibisha ikiganiro rwo nafunze umutwe nganga kugisiba uravuga kuri kw'Imana kurida nanze kugisiba nawe ufunga ndavuga ati ntacyo ndi busebe nanye nzaba umukire ariko akakubwire ikintu cya babu cyageze kuri social media ntabwo yagisiba nibibaho none yarampamagaye none harambira uti nge gisiba ndavuga ati ntacyo ndi busibe akagiye gushyira amafaranga ari kugisiba ntacyo nari gusiba amafaranga se yabaranga tubanjeho tujye kukareba kukara reka nkubwire ibintu ari ibintu ubugomba gukora sibyo bishobora no kurinda umwuga wawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo abantu batabibona nigeze gukora inkuru cyari ikiganiro nakoranye n'umumama wavugaga yuko yagiye kubyarira ku bitaro bya Kacyiru uri kumva noneho ngo baramurangarana umwana amupfira mu mataka ari kubyara kiganiro ndagikora urumva cyari ikiganiro kivuga kuri public institution kandi barampamagara barambwira bati icyo kiganiro uragisiba navuga ati ntacyo nsiba kandi umuntu wamugaye n'umuntu ukomeye rya n'ibitaro bya polisi urikumva uragisiba ntacyo nsiba bahamagara no kukaza uragisiba ntacyo nsiba urikumva ati nta mpamvu n'imwigaragara yo gutuma tugisiba ahubwo mwebwe nimuzane indi mpamvu mukudukora ikindi kigaragaza ko ibyo yavuze atari byo ko guhita nsiba tukaba tumeze nkaho bigaragaye ko navuze ikigo gikomeye kikaba cyaduhaye amafaranga tugasiba inkuru y'umuturage akaba ararenganye yego barangije baravuga batoke nimuze Kacyiru tubereke dosiye yose umuturage twamukurikirana iyo kuva aje kubyara kugeza arangije turavuga tuti namwe nimuze hano kora natwe tufite aho dukorera ariko birangira turahura sibyo barabitwereka byose na wa mama batwereka umwana wa mbere ikintu gufunguka byageze kuri rimwe ngiye buri ibintu byo kubyara by'abadamu ndabizwereye nko impondo y'umura ibiri gufunga kugira ngo umwana nyina be yegereza gusoha yego noneho byose urabitwereka batwereka ibintu bita isuha urabizi namaze ameneka mbere y'uko umudamu abyara ukumva nari nyazi mu cyongereza yitanga iki ngo my water broke byose barabitwereka batwereka ukuntu nyine bamukurikiranye aho yasinye ibintu byose dusanga nta kibazo kirimo ndabwira ati nubwo nuri nta kibazo kirimo ariko ntabwo ndi bugisibe ahubwo muramu umudogiteri ubisobanukiwe dukora ikindi kiganiro kugira ngo ababonye ya nkuru babone yuko hari indi nkuru twakoze tubisobanura noneho niko byagenze n'ubundi nkuru ba mu docteur yitwa mu docteur Karegeye mu docteur umuhanga kikakira umukubyaza mwasanze ikibazo ari icyo dusanga ikibazo niko akunda abadamu urumva umuntu wese wabuze umuntu we agomba gushyira blame ku muntu runaka ariko yari yakurikiranwe byose byari bihari ahubwo ikibazo cyari cyabayeho yari yarakoresheje imiti ya kinyarwanda mbere yuko ajya kwa muganga buriya kirazira gukoresha imiti ya kinyarwanda twite yakoresha imiti ijyanye n'ibishyimbo ya kinyarwanda ashobora kuba yari nk'umudive agakoresha baba dive bakoresha imiti ya kinyarwanda natural medicines n'ibiki so noneho kuko babitwerekeye kuri iyo ngo suha yamenetse idasa neza irimo ibintu by'amabara ibyo rero bigaragaza yuko hari ikintu cya intervenance urikumva barabitwereka ikiganiro turagikora nibwo twabonye gusiba cya kindi kandi nabwiye nkuru tuyishyiraho ari follow up ya indi twabanje urikumva ndahago nyatsi bagiye ahubwo utubwiye n'akantu k'ubwenge burari nk'abamere batari babizi eh ntago bari fresh atari byiza ntago bari fresh kandi nawe uzaba umumere ariko uzabyiga muri bride show babaza bibigisha bride show zose ziracyaba bride show oya hari ibyo byari n'abakuru umudamu agiye kubyara byita mu iki baby show kitchen party ngaho ya gikoni wamugiye kuganirira mu gikoni ariko ngo bigisha ibintu byinshi by the way eh so nuko rero bimeze weekend yawe yagenze neza se weekend yanjye oya cyafiriye nakubwiye fone wa muntu wakubeshye na wa muntu nawe kintu kimbabaje Brenda yagiye gusura abantu mu rugo batavuga ngo n'umuco wo kubura ibintu ntabwo wari usanzwe hano ariko babura telefone batavuga ngo ati n'umuco ko utari usanzwe hara kandi uri mushyitsi wenyine uhari ese wayigurishije agahe iriya telefone ndacyari kubyigaho niyo mpamvu ntajya nsura rubanda ndacyari kubyigaho iyo telefone nshobora kuzayigurisha amagana ane kujya noneho magana ane magana ane se si make yaba ari make iPhone 15 yaba ari make kabisa kare niyo kujya ngo hari amakuru bajya bamvugaho nanjye ntabwo mu iPhone kangahe yari iyo kangahe nayikoraho se 14 Pro ya ni fresh byatari ngiye buri weekend yagenze neza urumva nagize ibyishimo kubera ko nagiye gusura no mu ntara kandi n'ikiganiro tuganira neza ku cyumweru dukora ikiganiro cyiza twagaranye n'umuvugizi wungirije wa guverinoma bwana ari mukuru arinda anatubwira byinshi kubyerekeranye n'amatora ateganyijwe ku itariki 15 z'ukwa karindwi n'ubundi ndetse hari ibintu byinshi yatubwiye numva biba ari ibintu byo kwishimira urumva mu bindi bihugu iyo hari amatora bavuga bati umwaka utaha ni amatora bamwe mu baturage batangira kuzinga ibyabo kugira ngo bigendere kuko baba bazi ko bazaba imvura uko bizagenda kose ariko twe mu Rwanda iyo ari amatora ubwo tubifata nk'umunsi w'ibirori ubukwe
twarabimenyereye nyine n'ukugira tugatora tugategereza bakatubwira kanaka yatsinze tukaselebratinga tukagira insinzi ubuzima bukendereye uri kumva kuno bari ari amahirwe mugiye mu bindi bihugu iyo ari umwaka utapana kuba ngo mu kwezi gutaha eh abaturage baba batangiye guhunga kabisa eh ibihugu byinshi amatora menshi mu bihugu byo muri Afrika hari amatora apfa gusiga nta mvururu zibayeho nta muvundo nta kavuyo ntaki twa ariko twebwe tuba tumeze neza atugira n'ibindi bigiye bitandukanye ara twizeza ko babon ubona kwigaragambya ari mu Rwanda babikuyeho ndaye mu Rwanda kwigaragambya biremewe biremewe ya ahubwo biremewe utambwiye wabimenyesheje hari ahantu nzasubira rero kureko hari ahantu twigaragambije turi kigo cyose nyine ariko ntabwo mwabikoze mu buryo buzima nubwo ngo iyo ushaka kwigaragambya ntago winaga mu mihanda uragenda kuri ku nzego z'umutekano ukanasaba n'umutekano bakanuguhereza ukigaragambya ari abapolisi bakurinze nta kibazo mugiye kwigaragambiriza ikintu cyumvikana nisaba abamotari ko bigaragambije aro bakubise cyakoze ariko abamotari bigaragambije ko twadupfuye n'abasore baba bihombiyemo tike za kwiyongera ahubwo rero nibagiye kubaza uzatora nde ninde mu matora yiki yo gutora perezida mvara uzatora nde ngo si ikipe mba ryamyeho nayuzi nihe ku ikipe itsinda none z'ibikorwa n'ibyigaragaza reba stade amahoro abavetera baraza kwikiniramo mu kwa 10 mu kwa 9 ari mu kwa 12 ngo ndaje gutekereza ibindi bintu ariko nzatora depute Depite bitwa sa wa muri Zumbi Comedy. Yari yamaje kuba depite wa gara rugiro. Ese wako wavuzeho? Eh, nta mwana wiherera ku kabari. Ntabwo ibyo bintu ntabijya mu ngiye. Ya Brenda, ngira ngo wenda unabwira mwe mu makuru turi buze kugaruka aho hanyuma tukakira umutumirwa wacu wageze hano cyane yuko kuwa kabiri tuba dufite amakuru menshi agiye atandukanye ariko kandi tuba dufite n'abatumirwa. Reka Brenda tubwira mwe mu makuru turi buze kugaruka aho hanyuma tukakira umutumirwa wacu wageze hano wa mbere. Babo amakuru yacu tuze kugarukaho kuta amakuru yagiye asakara ku mbuga nkoranyambaga harimo inkuru ya Nicki Minaj yavuzwe cyane ko yaba yafunzwe hama tugaruka agahinda gakabije ka Celine Dion tuze kugaruka kuri Rude Boy warongoye yakize ate yarongoye ntabwo yarongoye yarongoye hama tugaruke kuri relationship ya Kendall Jenner na Bad Bunny hama tuze kugaruka hari umusekirite ucunga umutekano muri ya ntuza ya event ya Festival de Cannes Festival de Cannes. Yagira yakoranyijeho na Kelly Rowland barabivugaho cyane kuri social media ariko noneho hari undi mustari yaje gukoraho babona ko hari ikintu cyahindutse hama tuze kugaruka none ku rupfu rwa Mohbad wa muhanzi ukomeye wo muri Nigeria hajemo ibintu byo kugorora nk'ibi byagiye bihinduka bavuze ko bamwishe ntabwo aribo bamwishe ahubwo hari ikindi yazize ariko ibyo bintu usorejeho wenda reka hari igihe nka hano mu Rwanda nkari igitangaza umuntu ko hari icyaha akurikiranyweho cyangwa se ko yagaragaye muri kese runaka ugasanga uwo muntu hari izina bimwangirije ariko basanga atari byo ntibazakore statement yivuga ko wa muntu yarenganaga icyo nubwo wumva bikwiye reka tuvuge baravuze bati babu akurikiranyweho icyaha cyo gufa nanitanze icyaha kibi ugireba amadocumentaire menshi yo hanze muri Amerika ugasanga umuntu yagiye afite imyaka 15 arenganyijwe bakazamukuramo afite imyaka 100 ngo nibwo ikirego kigaragaye ko nicyo cyatagikoze imyaka ye ko atazabaza imusubiza ariko bikunze buri bushobora no kuregera biterwa ariko n'uburemere bw'icyaha ariko bikunze reka tuvuge ari nka Wandez nkasanga ari umwere mba nshobora kuregera indishyi z'akababaro birashoboka cyane ariko hari ibyaha bikomeye ku buryo bashobora kubikurikiranaho wanavamo ntugire icyo uzarega nk'ibyaha byibasira inyokomuntu n'ibindi bigiye bitandukanye mu gihe bari kubigukurikiranaho niyo basanga uri umwere ntacyo ntabwo wajya kurega ngo njye umubyeyi bimeze gutya uzi ikintu noneho gitangaje kuri iyi ntuza kuri kesi nuko bivugwa ko ari papa we wabigizemo uruhare noneho bagiye gutaburura umurambo kugira bakore autopsy bundi bushya ntabwo biba byoroshye ariko se ubungubu babibona ubu ntibiba byararangiye oya barabibona none se amagufwa agihari DNA ziba zaragiye z'umuntu ziba zikirimo zimeze neza kandi wavuze amakuru wenda yo hanze cyane ariko kandi ku rundi ruhande abana bafashwa na cyangwa se bakorana na Sherry Silver berekeje muri Swiss n'abana berekeje mu Busuwisi rero mu bitabiriye igikorwa cya Walk the Talk
nabana bari bishimye ku kibuga cy'indege bahaguruka ubona yuko Cheri Silver ari gukora bari abana ibintu by'ibitangaza abana bato b'imyaka 7 10 kutangira kubambutsa igihugu bakajya mu ndege bari kubona n'abastari batandukanye wabonye yuko na AG Baby nawe yagiye kubasura na Adrien Misigaro yagiye kubasura biba ari ibintu bikomeye cyane bari initiative bikomeye ubundi byo nibyo bikorwa tuba dukeneye bifasha abana nkakuriya nubwo nyine kubigeraho biba bitoroshye Cheri Silver ni izina rinini ku buryo na AG Baby yo bahuye abayumva ahuye nawe n'umustari mugenzi yeah no se abakinira abastari bakomeye ari based muri America agenda ibihugu bigiye bitandukanye afite stati muri England yeah uwo muntu ntago abasanzwe so rero kuza gafasha abana muri buriya buryo ku buryo atangira kubambutsa imipaka ngende byagaruka kuri ababyeyi cyangwa se abarera abana bakunda kubyina ko nabyo ari umwuga kandi byakugaruka no kuririmba Cheri Silver ntago afasha kubyina ni ibintu byinshi cyera ntago babitwemeraga ntago washaka kubwira umubyeyi ati njye nashaka kujya kwiga kubyina ngo byumve yeah so I think ko ari ikintu cyiza abayerekanye indi sura nziza ku rundi ruhande kandi Riderman yaje kuvuga uko byamugendekeye ku munsi yasomaga kuri mugo mu minsi ije twakiriye muzema kanyaga budura tubwira umunsi uko byamugendekeye asoma ku rumogi makanyaga buduri ngo yasomye ku rumogi ngo akiri umusore noneho ngo arangije ngo urumva ngo iwabo basekuraga imyumbati urumva kera nta mashini zo gusya zabagaho imyumbati ngo mukuru we yakubita umuhini mu isekuru ngo akumva inkoba zirakubise ngo bajya kubona bakabona umwana ngo ari kwigira gutyo ngo yabona izuba ngo akabona ewana ni nka ya matara ayo matara yasobanura gute ngo akabona nyine ni nkuru muri rudasanzwe tu ngo umunsi ntazawibagirwa Riderman rero nawe yaje kuvuga ukuntu byamugendekeye kugira ngo asome uko byamugendekeye umunsi yasomaga ku kibazo by'abwenge cya mugo nubwo avuga yuko ari Imana yamurinze kuko undi gira kiboro ngo ni no test nta muntu ugu gitesting ako si bundi amakuru twajyaga twumva kera ngo mugo ngo abari amabati bashiririje ako se nibyo sinzi uburi kunywa amabati cyangwa iki sinzi ukuntu mugo ikorwa yagize ati sinibuka neza umwaka gusa nzi ko nari ndi gukora indirimbo yitwa biragaragara nigeze kuba ndi gusangira n'abantu birangira nkweye kuri mugo nibwo bwonyine nayinyoye ari nabwo bwa nyuma ni ibintu byabaye by'ikigare nyuma abantu benshi twaganiriye barimo nabo twasangiye barambwiraga bati ntituzongera kugendana nawe niwongera kugerageza kubera ubwo nyine ibintu yakoze yabakoreye barambwiraga bati ntabwo tuzongera kugendana nawe ni ibintu wakoze yabaze nkwiye kuri mugugu ahebeba mu bantu ni hatari turaza no kubigarukaho ibyo ngibyo nibyo we yavuze ariko turaza kuvuga n'umundi none kuko byamugendekeye story zamubayeho ni ibintu byinshi turi buvugeho ariko reka twakire n'umutumi wacu wageza no Brenda ndagira ngo umumfashirize umwakirire kuko nyenza ajya nakira urukumva abandi we munyashyirire abantu bamu mafaranga rero ujye bandekera bakire kabisa urabona yuko hari abari imitandukaniro ry'umustari n'umunyamakuru uri kubibona reka twakire umusore mwiza kandi uri mu mwuga neza uri kuzamuka neza muri industry y'ubuhanzi ntabwo navuga byinshi cyane byinshi araza no kubitwibwirira ariko mumfashe tumwakire muri studio za Isibo yego yitwa Dola umukire What if uwo wite isugi ari we niyo bosco yarinda mu ituruki What if uwo wite inshuti ari uhuru cyenda kankawe buri munsi What if uwo wite beast agutwaye inika kuko akurusha kuba sexy This sketch ain't no balance niba udafite nyashi jya kwambara niba udafite cash jya kwa mama nitwa $10 $10 rumva abana ba generasiyo kuri baba bavuga abana bize neza ndandukanye nayo Brenda ujye umbeshya ngo bize neza kabuze atakantu kare bavuze ngo hari amazina adashobora kubura hano na hano ngo ba Emmanuel nudi se mama nudi ba manudi ngo ba Corode abantu nkabo bitambaza none se aba nkamana bize mu bigo byiza bya ba Green Hills tujya sino wari sangaye biragoye sari manudi ba muri Green Hills ra we wize he mwana we wize yee nago nigeze niga muri Green Hills nge nize Saint Famille Primaire niga naho bita Inyanza nize Inyanza nize Inyanza Manata Manata ni fresh ariko Manata ndahuno ugiye kwinjira mu mujyi hari Inyanza kabisa secondary None se kuvuga neza icyongereza ko muri ubwo buryo ko Brenda yize mu bwo byiza cyangwa mvuze ra? None se $10 icyo ni ikinyarwanda. Icyo ni ikinyarwanda. Hari n'ukuntu umuntu avuga izina ukumva ko yize neza. Ahubwo ubwo nyine mugiye kuganira gato yo mu cyongereza na Brenda nyine ubwo ndaba numvira. Ahubwo ubu ntushaka kugira ngo mpasige. Ariko biroroshye Brenda kumubaza good morning, how are you, how are you? No, good evening. Good afternoon. Good afternoon. Urajya ngo nanjye mpe nka lunch ya
Odeli yawe se. Okay. Mwagiye. Odeli yawe se. Eh Odeli yawe se. Ufituma no roho mbibo. Eh mubwiye mubaze, muganye gato mu cyongereza numve. Eh hari n'abantu rega badukurikira bimva icyongereza. You're good. How about you? I'm okay. Na icyongereza cyane kirangiriye ubundi. Oya, kubyo se utamoza wenda n'imyaka afite mu cyongereza byakunanira. Nasi nubisanga ngiye nakiza aho gari ngitakiza. Ahubwo rero nange sinyaramatsika. Eh. How old are you? Like I'm 20. I'm turning 20 this year. 20. Wabyumvise wovuga 20 nk'umuntu wize kuri ecole primaire do. Undi mwana akavuga 20 like nk'umwana wize kuri Maranatha. Ariko naho arakanuka nkuruye cyane kuri dollar kuri. Ga watanye no gukururuka se. Nyine harutu nyine kuko baba bari creative. Urumva arakana nyine ubona ukumvugize nk'amatsiko kabisa. Yambaye iherena. Nibwo bwa mbere mbibonye mu buzima. Ni rimwe. Nabiratandukanye ahubwo. None si ibyo ndi gutekereza nibyo cyangwa niko niherena. Namenya gute ibyo gutekereza. Ibintu ndi gutekereza ndabona wagira ngo ni vice cyangwa ni vice. Ni vice hari cyangwa ni vice vice. Kanzu mingire kare yakantu birakunda se. Meka bakanzu mingira. Nuvuga ngo ni vice ifite naka kaboro bafunga inyuma. None si ubwo ugutwi ntabwo kaba kwaba kuri mu mwenge munini cyane. Ntabwo ari munini cyane. Ni munini ho gato. Nasi vice ibyo ni nini cyane. Eh nuvuga ngo hari mu mwenge uruta uyu nguyu wa maherena asanzwe. Yego. Hanyuma kurundi ruhande ho hari henda risanzwe zika byemeye ni here nari ko rifite design ya visi tu eh yagize ngo ni eh uzikora yagize na nge nari mbyemeye nari mbyemeye indo kubihakana ariko kujya tubyemere nari fungure turebe ako ni so ariko nari nsubiza karaba karyoshye rona ahubwo ako kana ako dora nawe uri kirihahira ngo nari nsubiriza Yego. Ah, any fresh creativity kabisa ibiri hani meze neza. Brand wabonye? Niyo mpamvu abari abantu b'influencing. No yeah. Ibisa rubizi. Ari fresh oya nyina gura rimbizi pe. Ntabwo rimbizi ntabwo nakubeshya ariko nicyo nyine bimara gutembera. Aragusubiriza. Nka gusubiriza. Aha, turebe rero. Aha. Kao ino famiye. Ngize shari. Oya ntabwo nyizisha ubwo ndishimye. Eh, nareka. Oya uyemeje ibintu utari bushobore. Nkakarage. Ngo nkakarage. Yeee. Eh, fresh byatari. Wabona nisengera amafaranga kandi wari umuntu. Cyane, birashoboka. This door twebwe muri The Choice Life Brand, twebwe we support talent kubera ko tuvuga imyidagaduro. Nta kindi dukora, we support talent kandi iyo ubonye talent nziza, ubona ko iri gutanga icyizere kidasanzwe, uba ugomba kwizana muri The Choice kugira ngo abantu bayibone kandi bayisupporting kubera yuko n'izibika zarama gisubizi. Cyane. Wumvise imirongo afite? Iyi mirongo noneho. Ngo hari igihe gushobora kuba ufite umusheri ugasanga. Best friend wawe. Ugasanga ni wa mukobwa niyo Bosco yaririmbye mu rugi. Bafunga bafungura. Bafunga bafungura. Ngo hari n'igihe ushobora kuba ngo hari igihe best friend washobora kugutwara umubeboyfriend kuko akurusha kuba sexy. Best friend wawe. Eh best friend wawe umukobwa besti agutwaye niga kuko akurusha kuba sexy. Aramutse agutwaye niga kuko akurusha kuba sexy. Okay. Yeah. Ubwo byagenda bite ibyo byose wavugaga? Nyine like nanimo ndibaza nimvu first time anyi bayita Tiff ndibaza ibaza ari ko umuntu witi sugi we yumva ari sugi ari we niyo Bosco yari iri content yewe muri yandirimba yitwa urugisha cyangwa ari umwe nuzi yaririmbye Arto maybe ngo ngo yarayibara bucyabanika yarabiririmbye umuhungu cyangwa se wowe uwita inshuti ari uhuru cemba kana kawe buri munsi cyangwa se uwita based agutwaye sheri wawe cyangwa se nyine byibaza ibyo bintu tu imagination ngo we bikubaye wakora iki nyuma yo kwibaza we wasanze wakora iki nyine ubize gute ko bitamba yose ngaho ahubwo tugira ko se bari Kigali for sure wakoze iki nari Kigali ku isi yose niki cyakubayeho muri ibyo ngibyo be honest nane kimwe ane cyangwa cyamba ariko nyine bitewe nuko mba muri like mba mbona movement kandi abahanzi nyine nicyo kintu tumaze tubishyira muri flows tukabyandika nyine wowe ubutekereza ko bikubayeho ugasanga nk'umujamo wawe yaniga yawe ya danje iri kugucembera cyane wakora iki nahita nakatira icyana cyanjye ariko niga yawe twakomezanye iniga yo mwakomezanye aho ni fresh aho harimo amasomo ya niko bigomba kugenda hanyuma se usanze baby wawe mwakundanaga wiwita karisu yinko kwabivuze ugasanga no rugino yo Bosco yaririmbye kandi ukabimenya mwamaze nko kugera nko mu rugo ariko ibintu byose bitubera bibera kwigirwa nyine wahita byiga ibyo ni uko bikaba ahubwo nafunguka amaso ukagira ni experience mwageze nko mu rugo waramushatse ntago so ewe nera gukwamye igihe cyose mwakundanye nk'imyaka ine
ariko mukunda cyane namwihorera nyine nk'umuhimbabazi none se ahari nyine n'undi nuko babarira kwa muhimbabazi babarirana aho wagiye ugira ukunda noneho ufite nka girlfriend se hanyuma mu baby we ubicutiye mu best akaba sex kumushaka ashaka kugutwara wakora iki ariko nanone ntago ari byiza kugira ngo abantu bateri ishyari nyine none se si dufite umutima mugari eh wabasangiza ariko rero ibintu numvise gahe wagira a na b I'm not going to be able to do this. Udacinyuma shewa bikunaniye kwifata bikunaniye ngo numucinyuma like urishoboye nawe menye kujya naba bari nawe uba wumva nawe agucinyuma agakoresha ko ashoboye ntubimenye ntacyo byagutwara igihe wabimenye rugasanga icyo gihe cyose yaragucaga inyuma wavuga ati ah ntacyo nabona bimenye eh oya ntuno nyine ubwa bayakoze ikosa umujano wafashwe oh god komo se Wala seta. Lega. Ni sawa Diez, watangiye umuziki ryari? Kuko n'umuntu urabona n'ubwa mbere uje muri The Choice we narabakunzi bacu ba The Choice wabakubonye. Nchimye yuko zino kuganira kubera yuko hari abahanzi benshi muhura ukajya muri abapolitisiye bro. Yeah, akicira guzamuka yumubaza akavuga ku kiru, n'iyo yose akabashyizemo politics kandi showbiz no muri showbiz nyine n'imyidagaduro. Ni fresh, watangiye umuziki ryari? Yego, natangiye umuziki 2020 ariko nyine bitewe no kuri nyine no mu ishuri, ngo byabaga neza nyine nazanga kora karirimbo kamwe nkongera ngasubira kwiga ugongo nyine like nkazanga kora indirimbo nyine abantu benshi bake bakaza imanyazi kamana feedback ariko nyine experience nago yari cyaza n'igihe cyo nago cyahe cyakagize natangiye umuziki ndi muto yabyahatari ngo yabaze 20 nyine nakubwiye ko mfite 20 nyuma y'imyaka inishize na lifting guys natangiye umuziki ndi muto byahatari so rero ubwo bikajya nabyo bingonga nyine kuko umuntu arambwaga man nge mfite talent babu nge mfite talent man agahita ndeba ngo yakwiga nyine nabyumvikana kandi mfite na Afrobeat way imeze neza ariko ntibyumvikane nyine tu so rero nyine nabwo natangiye 20 natangiye 20 nubwo natangiye kwiyunguza studio no kudroping utuzigo duke kuri YouTube tugihereye aho ngaho se ko hari abapeti n'ubundi baba bafite amatalent ubundi umuntu ntashobora gukora umuziki ari na muto kandi akaniga babigoye bigoye cyane nyine kugira ngo abantu babyumve cyane cyane wenda nka mindset mu Rwanda tuba turiho tuba turi kugira discipline nyinshi urabizi tuba turi kubanza kwiga neza kimwe ukagihamya ikindi nyine kikaza nyuma like kubigenda ukagenda ntago bapfa kuzana akavuye naho urabizi so rero nyine biragorana cyane kuko time nyine uyiha amasomo kugira ngo uzatsinde rero ntago buriya iyo kuza ibintu bibiri at the same time ntago byose byaba perfect kuko nyine urabizi ko imirimo ibiri yananimpyise hari kimwe nyine kigenda gake gake tu wawe ukora ariko ntukore cyane ugura ushatse gukora cyane ishuri rya kangirika yego ahubwo ubwo ngene ngiye kumwibariza uravuze ngo ukiri umwana nibwo watangiye ibyo gushaka kurimba n'ibiki uravuga ngo hari abantu bajyaga batuma nyine utajya gukora ibyo bintu bavuga tujye kwiga ujye kwiga cyangwa se ubanze ukora ibindi ubwo bivuze yuko wagize inzitizi zo kugira ngo utangire ikintu aho nibande waba mentioninga nk'umuntu umwe ntago na mentioninga ntago na mentioninga abantu ariko nyine barahari kandi ba muri media ariko nyine byarangiye nyine tungu baranansapotinga ntago banye byari urwango ntago blaminga ntago byari urwango byari byiza nyine ni bakuru banjye bagomba kunyebura nkasubira kwiga nyine nkabanza nkarangiza kimwe nyine nkajya mbikora gake gake ntago ma blaminga so gufatanya ishuri n'umuziki ubona kuri wowe opinion yawe ariko hari icyo byakangiriza kuko hari abandi bahanzi tuzi nyine ushaka ngiye icyo nakoze ahubwo nahise njya kwiga ahubwo ibyo ushaka gukora yego nahise njya kwiga music ndabanza nyine namenya na acoustic menya no kuririmba neza kuko icyo gihe narwo narimbaga neza abantu bazi indirimbo zanjye za kera baryumva ko hari change nini yabayeho ubwo nyine ndabanza nihugura gake gakeya then nza mu bintu mbifitemo na notion gake gake atari kugura nk'imiyonga harya rya shuri yatubwiye ni Maranatha ni kongenje. Nyine nyine mitanjya ku ngenzi International Music School ya Kimironko banza nyine kwiga. Eh ingenzi zi rya shuri bafunze ryaje mu byo buriganya ngo nyiraryo ngo yaryibye ngo umugabo bitame ego shushu. Ibi bafunze ryitwa la musique ari y'umuhanga. Ah ni ingenzi bararifunze. Wari directeur waryo ntago bahu na bafunze. I don't know ntago ngiye na hize. Si ryabaga Kimironko munsi isoko kumanutse kuri vision. Yeah. Eh ryo ndarizi rwo rubanza nararwitabiriye. Eh
ariko nta kibazo pfa kuba ryara producing umuhanzi mwiza. Ubona bidakwiye guhinduka ko imyumvire njye nkunda gusoma cyangwa numvisha n'amateka ya nk'urugero ya Kylian Mbappe berekana ukuntu umwarimu wamwigishaga yambwiraga tuzaba ikigoryi bitewe n'uko nyine ntabwenge yari afite bwo mu ishuri. Ariko kano kanya ugasanga amafaranga ahembwa ku munsi umwe cyangwa iminota itanu amara mu kibuga ashobora kwishyura ahubwo uwo mwarimu wamwigishije wenda umwaka wose. Ubona tudakwiye guhindura imyumvire ntitwumve yuko ubukire bwacu buri mu mashuri gusa. Ya imyumvire igomba guhinduka ahubwo ukareba ifatira umwana hakiri kare ukareba ikintu akunda hakiri kare n'ukimubuza ahubwo ukamuha advising ukuntu yakikora biri bera bikamubyarira umusaruro nyine nk'ukuntu bavuga ngo ujye mu miziki ngo ujye kunywa urumogi ngo ujye kunywa amatabi ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo ibyo ngibyo nibyo wakwiye kwibandaho agiye muri music ni gute yakora music atanywa ibyo biyobyabwenge agiye muri music ni gute yajya muri music atajya muri izo ndaya cyangwa ibiki byose bashinja aba artiste nibyo wakwiye gusupport nyine kurebaho apana kumubuza nyine ibyo ngibyo kuko n'ubundi nibyo ngibyo mujyanyemo hari abantu benshi babikora kandi banywa n'ibyo biyobyabwenge cyane yego cyane saba basaba se araba docteur nzi ngiye basinda mu kabari bakayo yo masa araba docteur kandi docteur uvura no kwa muganga cyangwa se ufite na doctor nyine mu busanzwe ariko ibaze kujya kwa muganga usanga doctor ari muri hangover byaba ari ikibazo ariko erega umuntu ashobora kwizirwa akanyana na kayo yoma ariko yaza mu kazi akaba seri byo si bishoboka se yego eh ariko ikibi nuko wasindira mu kazi ahubwo eh ariko ubundi banumva ko ari imyumvire ibikwiye guhinduka kuko urasanga nk'ubu ngereka nk'uwe nk'urugero Brenda namaze imyaka ibiri niga maternelle nize imyaka itandatu primaire si imyaka umunani niga itandatu secondaire niga imyaka itanu kaminuza nize imibare reba ibintu ndi gukora ubu nishaje n'umuntu wize imibare nize ibarurisha imibare muri kaminuza kandi reba ibintu ndi gukora nta hantu bihuriye nabyo kuba nangiza kaminuza uretse kimwe nakoze cya statistique nta hantu nigeze mpurira nabyo kabisa ntabwo nabyirukanseho kuko nyine atari ibintu nakundaga cyane kuri level yo hejuru kuruta ibyo ndi gukora ubu ngubu ibaze none nyonza kuba narabitangiye mbere hatangira mvuga ngora umwumba ndi umuntu udasanzwe kuri bino bintu abantu rero bafite guhindura imyumvire bakumva yuko nta kintu kitatunga umuntu umwuga wose wakora nahoze mbona wa mutipe uhanagura muri bare ujye umuntu agatipe gakupita amasiporo muri bare kaba gahanagura n'amafiyeri muri basket umwuga bagategera indege kakaza guhanagura yani sawa cyane ntabwo turi buvuge ku bintu byinshi ariko ukurikije umuziki n'ubundi usanze umeze dola tugiye kubona mu artiste umeze gute ni ikihe gishya tugiye kubona no ku buryo tuzavuga tuti umwihariko wa dola n'uyu nguyu azanye nkunda kuririmba kuri reality cyo niyo mwihariko wanjye wa mbere nk'uko wabyumvise nkunda kuririmba nyine abantu benshi baza baririmba bakunda kuririmba kuri love cyane I love you usanga karabyo something like that ariko njye ndashaka gucunga something ku buryo aba nyine umuntu ashobora no kuririmba nk'ubwo nabaza indirimbo yitwa Stepfather umuntu ashobora kuririmba family issues akaririmba nyine ukagira ikintu ufasha rubanda muri mento ukababwira ukuntu ibintu biri kugenda KGR nyine ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo nshaka kwikorera gukora cyane cyane niyo narimba love nkarimba noneho situations ziba muri love ukuntu nyine umuntu ushaka kuguca nk'inyuma ariko ukabimenya ariko ukirengagiza kugira ngo bitatandukanye bitewe n'uko ufite fiya yo kumubura something like that ukarimba nyine reality ibintu biri kubaho mu buzima busanzwe utarimba ibintu bimeze nka imagination ngo akunda paka mpfuye ngo something yeah ufite umuntu uri kugufashamo muri iyi minsi ubwo ni nawe ntabwo biri professional abantu baramfasha benshi cyane director banjye baramfasha aba producers ariko nta muntu dufite biri sign biri professional binyuze mu buryo professional nawe so that's how you prefer it cyangwa ugize amahirwe ukaba mu kumara ngize amahirwe na byaba ari pressure ni nk'abahe rero ba manager ubona mu Rwanda uvuga uti uyu rwose amanajinze nshobora kuba successful bose na babu ya kumanajinga na manajinze ndetse ni manaja w'ikintu urukumva rata noneho urukumva uvuze ko wasohoye n'ubundi ndirimbo yitwa Stepfather njye nkibona title yawe ntabwo nabashije kuyumva ariko title yawe ubwayo yankuruye kugira ngo numve Stepfather ni ibicuri kumuvugaho nk'uko wabivuze n'uvuga kuri reality things reka uyidukubitaho akapera gatoya twumve Stepfather icyo namuvuzeho hanyuma turete tunarwa tuyireba numara kudukubita akapera urete nubwira social media handles zawe hanyuma turebe n'indirimbo yawe umutima wawe ntabwo wicuza
ibyo wakoze swear to God nzabikwishyuza inzoga ni nkoko buri joro uramanuza umupeti wa wajya kwiga bisabye kuguza guhuruza ni wangina ma eso bundi fitu mutima na ma uri kirura kihishe munama havunwe umuntu ahuye na mama eh eh ni wangina ma eso bundi fitu mutima na ma uri kirura kihishe munama sinagotwa umuntu akubise mama let that to my stepfather hurabis we don't like each other umwana wunda bishinkunda wanyenyamazi mfisi nyota yeah let that to my stepfather hurabis we don't like each other ningovu mfite ku mutima nayite no mukabo wa mama yeah ujye bishye uretse ariko yavuze ko ibintu byose aririmba biri reality. Is this story what did him muri yo ndimbo ya stepfather ni ibintu byakoweho cyangwa your friend no ni like na ma station genda muri noza ikintu cyambe cyane expression kandi ngo ndirimbo abantu benshi bagiye twumva mu bigano kuntu twagiye dukura ikintu ibintu byagiye bivugwa yabaga ari mukadata story ya mukadata na andi umuntu afite ndimbo yitwa mukadata nyine ibintu byose bikavuga ko ste mother we uri wrong byatari cyangwa se we abari ikibazo so naravuze why not kukina nagushaka kubana na stepfather none akaba ari we ukubera insazi se cyangwa akaba ari like kubangamira bya time in life kuko ngiye mu buzima busanzwe mba ndi ku ruhande rwa Mary bya hatari ngiye mba mbogamiye ku Mary bya danje so ni ku Mary gusa cyangwa n'abakobwa muri rusange oh yeah ku Mary urikumva so rero ndavuga kuki tuta creating ikindi kintu nyine kivuga abana bafite stepfather kuko n'abantu benshi cyane hano hanze bafite aba stepfather kandi bagiye baba dekona mu buryo mucyango bundi so ndavuga reka creating no artwork ishaka kuba nyine yajya muri yo science tu yeah kandi boro nziza kabisa ni boro nziza turaza no muri no gufata tujye gufata time n'abantu bayirebe kuri Instagram witwa gute ni $10 ariko kabanza call me imbere ni call me $10 bifata call me $10 kuri YouTube ni $10 yeah eh ubwo ntago ariko ntago bizabagora nubundi ntago abantu bizabagora $10 birumvikana $10 abo bizagora nubundi ntago baba bakwiye Yeah, ni sawa cyane. Reka dufate umwanya tugushimire kubera yuko waje mu kiganiro cyacu kandi kuraje kabisa. Murongo ufite ni fresh kubera ko urumva ko wagaruye lyrics zazindi abantu bari bakumbuye twari tumaze iminsi twumva indirimbo. Ari abantu basubiramo akantu kamwe mpaka indirimbo irangiye cyangwa se kabari kugusa bafata. Aho ngo ni fresh. Ngiye tuba turi kumwe ngiye lyrics n'ibyo bintu byanjye ubundi. Ni sawa cyane. Blessings. Reka dufate. Yeah. The choice live.